Ndabagashe. Ndabagashe. Iyi mbwa nayo abantu banyange n'imbwa inyange. Enja. Ega ni wowe inshuti yanjye mfite. Aka kazi nako njye kakazi karanani. Nzajya nkora akazi zamani. Erega ni wowe inshuti mfite mu rugo. Ugomba kujya unyegera tukaba inshuti igihe cyose. Ariko pana kunjya. Pana kunjya nanjye nunjya nzakuriye. Ariko nanjye mba nashoje. Abandi ntibari mu nzu, ariko njye nawe turara hanze. Tugomba gukundana. Pana kuryana. Nunjya nanjye nzakurya umurizo. Nubwo uri imbwa nkaba ndi umuntu twamaze kuba abavandimwe neza. None ahubwo reka nze nkuzanire ibiryo dusangire. Tamira nawe. Akira dusangire. Ego ni wowe inshuti yanjye. Turarana hanze nubizi. Abandi barara mu nzu bagaramye. Twikubangubanya hano hanze. Akira. Ambanze njye numva. Ubwo abasore babandi baje kujyana imyanda bamanga gake we ski nta myanda iri hano, nta myanda iri hano. Kingura. Urinde? Kingura. Si babandi baje kudeba imishingwe ko numva mvuga ni gute kanze nkwereke. Karibu mabusha. Rero mwebwe. Ko se umuntu yakugiye umuntu yakumangira ubukire ubu. Oya. Ariko nagize ngo ni bya bindi bitwara imyanda. None se ntabwo bafungura nubwo yaba ari bo. None se baje bakomanga cyane nkuko mange wango kwe kwe kwe. No. Nese urwa wigira ute? Wowe wigira ute? Iyo nkubonye ndanezerwa. Ba numva nishimye. Niyo mpamvu umuntu asaba komanga ntufungure. Atangare. Mawe. Cyagiye uzana umuhungu wambwiye kuzama amafaranga 500 kutayama. Nta nayo nzaguha amazi. Buretse. Agasuzuguro kawe. Nsigaye mari sanze igipangu none ngo nzaguha 500 hano nzaguha. Leta nguteranya kuri mama wawe na papa wawe. Mbangire bate? Wowe uruzana mu. Akujya umenya ko hano uri umuboyi. Se. Babana. Ubu nutayama buretse. Ngaye. Umuboyi. Ubivuga ko wibeshye. Aza kegeza amapeke. Buretse. Ni iwacu. Umva ujya mu Caritas ujya umenya ko ari iwacu. Uranyumva neza? Wowe ukaba umuzamu isaha n'isaha uzasohoka ugende. None nugira ni byakugenda akabona kamusututsa mu kanwa kawe. Nta nubwo ururara. Ubwo niba wumva haza ifiriti ugira ibyo uvuga. Nzabona kamusututsa. Uretse nawe urakwereka he. Sawa. Nibwe kunguzana. Turabireba. Hazagira igihungu cyongera kuko turareba urusigara maze nawe. Wowe ubivuge turareba urusigara. Nzakwereka ari igizagira igihungu cyongera kutingura gukomanga hariya. Umurengo kuba byinshi. Ujye kugira kubwira mama cyangwa papa. Buretse. Buretse ikize. We wagira ute? Ntayo nzaguha ikiba kimwe. Mabuja, karibu rwose. Akoze aho ugiye. Mabuja, reka numva guhumura ije kugukingurira rwose. Ije kugukingurira. Hariya numva rwose kantu kagahumuro kazamo. Tanumva kari wowe. Yego mabuja. Mabuja. Mabuja ko yagiye ku kazi se wambaye imyenda icitse. Nza reka ibintu by'inze nyambwira wari ugiye ubundi. Rwose reka nkubwize ukuri. Nari ari ibihungu wa mukobwa wa Queen hari ibihungu arazanye. Ngo Queen azana abahungu hano? Ndi kubyirukana ngo ndebe ko byarenze ipiriye. Niyo mpamvu warumbonye nari ngeze hano. Za attention ibyo bihagazeho. Cyane rwose. Si rimwe si kabiri yinjiza abahungu hano. Ubu ngubu nari nsohotse nje kureba ko baminutse hariya. Ahubwo ngeze amahirwe nawe ndakubonye. Mana noneho ndamwica. 500 yanjye. Nzajya mba comeka. Ese ubundi ibi ni ibiki uba wambaye? Mama yo gutwaye iki? Bintwaye iki? Ese ubundi abandi bana ko bava ku ishuri bakajya gusubiramo amasomo, uba waje ujya kuri telefoni gukora iki? Nose umunsi wose niriwe ku ishuri, ngewe no mu rugo nkomeze mu makayi, umunsi wose amasaha 11 amaze ku ishuri isaba ahagije. Ese unavugira inshuti zanjye ryari? Inshuti zawe se ni ngombwa kuzivugisha biruta amasomo? Nose umunsi wose nawahaye ishuri, gutaha nkaba ndi kuri chat nkabanza nkareba ubutumwa banyandikiye, nkabanza nkasoma nkasubiza, then nkajya kwambura. Icyo bitwaye. Mbere yo gukuramo uniform yicaye uri gusubiza inshuti zawe. Byari ngombwa. Ariko se noneho hasigaye vuba ukanasubiza utabanje kumva n'ibyo nakubwiraga. Si ubwo ugira ngo uvuge nceceke. Yego. Ese ubundi igihe navugiye wari uri muri ibi bintu? Amasura usanga ndi kwiyumvira ingoma. Ariko ubundi ibyo zamubwiye nibyo. Ibiki se? Usigaye utasanga. Amasura nsanze mu rugo. Iby'abahungu se byo usigaye uzana abahungu hano. Ntabwo mbizi zamababeshya. Zamubura uwo ubona ari muzima ku buryo umuntu yakubwira wabiha agaciro. Arakubeshyera. Arabeshya. Ndakureba nkabona niwe ubeshya. Nse unsanze ndi mu rugo. Wari uzi ko ndi hano niba mutazanye n'abahungu uyu munsi. Zamu babeshya ibura ubona ari seri ibintu avuga koko. Ariko Zamu ntabwo yambaye. Zamu se hari ikintu mupfa? Sire kurya amagambo akubwira wayaha agaciro. Ndakubaza hari ikintu upfa na Zamu? Ako ubu ni umbeshya? Ntabwo nkubeshya mama. None se wowe ufite igihamya ko kuva mu mama ko ngenza n'abahungu hano? No ku ishuri bambwiye ko utakiba. Zamu ambwira ko utaha nijoro. Ambwira ko uzana n'abahungu. N'ikimenyimenyi isanzu cyambaye inifomu. Muzi umunsi mba niri ku ishuri barimo nini abantu bose bambuze mbanza nkana hasubiza nkabona kujya kwiyambara uniforms ariko nta bahungu ngewe njya nzana no rwose arabeshya. Njyewe rero nsigaye nkubwira ntunyumve. Ndaza kubibwira so ibindi bubyivugane. Mama nukuri ko Imana barabeshya mbaba nuze kubwira ibyo papa yanyica papa yambamba kandi mubwira amakuru atari nayo nukuri. Ndakubwiye ngo ndaza papa yanyica ibintu kandi ngo nambeshya yanyica pe. Ndaza kubibwira papa wawe ibindi mubyivugane. Murambeshyira mbabura nukuri ntabwo uzamara abeshya ntabwo njye ibyo nabikora. Ibisigaye byivuganire papa wawe niko nakubwiye. Mbabura nukuri ndakwinyiza ntubibwire papa kuko ntabwo ari byo bazo uzabanza ure kunyifatiraho kugira ngo ubibwire papa kandi utazi neza niba ari byo uzamara abeshya. Ariko ubundi amatwi yawe arumva cyangwa ntabwo yumva? Ndakubwiye ngo ndaza kubibwira papa wawe mwivuganire ko njye burananiye. Barabeshya mama barambeshya na nukuri. Ibisigaye byivuganire na so. Cyaza yiyamuka mubivuge. Bamugaburisha. Weza mwongegera. Ruwa mugabo, sura mukubwira. Hano waje kurya mu cyaje mu kazi. Boss. Nabahye nabashakaga. Azi kuri ikigo ryo. Washaka gusinzira no mu nzozi? Ya boss, uko numvaga nshaka kurota, kandi ntabwo narota mpagaze. Boss, ubwo gushaka gusinzira hano bakatwiba. Oya. Ahubwo njyewe boss, njyewe narindi kurota ibintu narindi kurota. Ni nabyo mu kanya nabonye. Wa mukobwa wawe yazanye abahungu hano. Ngo iki? Ahora azana abahungu. Kwinazana abagabo muri n'urwo rwawe. Cyane. Sawa, mukanya baje bimbwira. Mwana umukobwa asigazana abagabo mu rugo rwanjye ntari. Niba ngoza tuganire. Ibyo ndaza kubisubiramo. Ese wundi muri hehe? Zene bicanga tuganire. Weza. Zamu. Karame boss. Ngure mwakegera nawe usobanura ibyo wambwiraga. Injiye uze wicaranga. Wese nsanga uri kugona mu rugo rwanjye nasore. Nakuzane kugona. Icaranga imbere yanjye papa. Uko gisa. Bose ariko nuko numvaga nshaka kurota. Kandi ibyo narose cyabaye impamo. Ndashaka kugira ngo mbwize ukuri. Dore ngo mama Queen aranga. N'ubu ngubu hari umuhungu yazanye hano yinjije hano. Igitangaza n'igitangaza. Mama Queen twahuriye hariya musohokanye. Mama Queen, ibintu uzaba ari kumbwira nibyo? Nanjye naje ariko yambwiye ariko nawe nasanze. Wowe ngo ushaka kwigira indaya muri n'ubwo ari ngo Queen. Mubwira zane yongera akazi. Kamuguhamagarira wenda barakumva. N'igitangaza n'igitangaza. Kimwe ndava mu rugo bakazana abagabo. Ushe dore ndaka biri kubera mu rugo n'amahano. Abazana si rimwe si kabiri. Umvura mubwire we Zamu. Amagambo yose ubwiye nisanga atariyo, ingaruka zose urazirengera. Hagarara hariya. Ko kareba n'amapenge. Wowe bayisake. Queen. Karame. Siwe ndi kubaza, wowe bayisake. Niko. Wowe bayisake. Ibyo ni ibirokoro kose, no kuntu ukiyogoshesha. Uri sake wowe? Oya papa. Kwemeza kutera wagekerewe tuvugane. Uravugana so wambaye kutera ntaso. Ko gasa. Ngiye kurusiga uzana abagabo muri rugo. Azana arambeshya. Ziba. Wabaye indaya wowe. Nshaka nsobanurire neza. Uzana abagabo hano wowe. Zama arambeshyera papa, ni umuhungu w'inshuti yanjye warambeshya. Ceceka we. Niko. Urugo rwanjye warugize inzu y'abagabo. Siwe mbaza. Papa Zama arambeshyera ni ukuri. Wabaye indaya. Oya. Uricuruza. Oya. Uri sake. Oya. Ibyo nicyo washize ku maguru yawe. Ubu kwambara gourmette ni ikibazo. Ziba. Kandi mbona warahindutse wowe, ariko se wamuganye. Yabura gute guhinduka? Ubundi imico yayikura kuri inde. Ubundi wambara imyenda icitse kugeza kuva ryari? Ngwino hano. Pfukama ngaha. Uravugana na so n'ama écouteurs, eh? Reba ntuba wambaye. Niko. Gendera indaya. Reba ibyo ku maguru. Nuvuga ngo mbega inzu yanjye yo ngiye yigira n'uryamana n'abagabo. Mu by'ukuri mbega niko madame. Birasa na nawe wibyaye, niwe watoje umwana kwambara ibintu nk'ibi ngibi, Bivuze ko yo nagiye mu kazi mwirwa mu myuga yanyu y'uburaya, Dore ukuntu kigize. Reba ibintu washyize ku, reba ibintu washyize hejuru y'amaso. Siwe mbwira wangekera. Muri ibyo byose uri indaya, Harya ngo muri ino minsi mwitwa iki? Umwana wanjye nta soni. Ibi ni ibiki bakwije? Ntukiri umunyeshuri. Siwe ndi kubaza. Ngiye papa. Okay. Ndaje nkwereka ikintu ngiye kugukorera wowe. Asoni. Yo kuntu usigaye wambara, Usigaye uzana abagabo hano, usigaye uzana abagabo, Ngaho akira badata mu mwana unyobore, Ngaho unyobora. Negeka noneho kwa ko n'ubundi usigaye unegeka mu rugo rwanjye. Negeka. Negeka se. Negeka wa gicucu. Ngaho ntegeka, negeka nabaye umwana. Madame ngaho akira nawe. Ngaho nyobora, nyobora. Nyobora noneho. Kwa ko muyobora urugo ntahari. Ambara ingofero y'umugabo mu rugo, munyobore. Ngaho nyobora se. Nta soni uraseka. Sekere bote. Umva wandaya wawe mukobwa. Singewe mbavunikira. Singewe. Singewe mbavunikira. Nzonye numva wazanye umugabo hano nzahita nkwereka. Urumva? Uri kunyumva neza? Ndeba. Ninde muri kurebana? Ninde muri kurebana? Okay. Urabona sa gute mu maso? Urabona sa gute mu maso so? Arasa nka so ni intare. Nzibeshye nongere numve zamambwira ngo wazanye abagabo hano nzahita nkwica wowe. Uri kunyumva? Nzakwica wowe wandaya wewe umwana. Siki. Nzongere mbyumve. Ibyo bintu byose nashaka ko mu gitondo ugenda ukajya kwiyogoshesha. Nayo maguru. Nzongere mbone wizitse ibyo bintu. Vimbere vuba, vimbere. Iruka vuba. Madaje usigane niko ntasoni wowe. Umwana yawe urabikura si kuri nyina? Dore. Ibingibi byose. Hano haje n'abashyitsi waza wambaye gutya. Ubwo bivuze ko nyine nawe umwana yakurikije nyina nyine. Bivuze ko muri mu kazi mbega hano. Mwageze mu migina. Ndagenda uwe ntago uwe kwanza ntago ari habikura. Sawa akira nyine nganyobora mbaye umugore. Nyobora mbaye umugore se. Rwifatira nkuko akomeje kurwifatira. Nagiye mbabwiza ukuri ko bira byose bite birangira aha. Nzibeshya nasanga wambaye ibintu nk'ibi ngibi imbere mu maso yawe. Tuzabikomeza ingofero yawe. Jya mu nzu se genda jya mu nzu. Nta n'isoni. Agorwa rwose manenda nagorwa. Ariko ngomba kwifatira ingamba. Gushaka nabi no kurera nabi ni ikibazo. Sinzareka akazi nze mu rugo kuko njye nicarana n'abagore. Urugo ndurindisha imbwa ebyiri, imbwa imwe ibigo indi biri kurya iryamye, muzamaragarama n'imbwa ikagarama, nicyo kibazo kiri muri runo rugo. Rwakwitwa nande koko? Ndaje mbareresha imihini. Ndabacubitse. Ariko reka nanjye ntibeze nka boss, ingane boss. Yagize kuno. Ariko bose yashatse indaya, umwana we ni indaya. Ubundi kariya kana kangana kuriya bose ukuntu ari urusaza bahuriye he? Ubwo si indaya, urwo rwose ubwo ni indaya, n'imbwa ahubwo nayo izaba indaya, ni njye usigaye. Jya aha ngaha nzaba mbona.